muri iki gice cy'umutumirwa uyu munsi tugiye kuganira na odeta nyiramirimo uyu ni umubyeyi w'imyaka mirongo itandatu nini y'amavuko yakoze imirimo itandukanye kuva mbere ya jenoside yakorewe abatutsi aho yari umuganga nyuma yaho nabwo mu mwaka wa bibiri aza kwinjira muri politiki aho yabaye minisitiri umusenateri ndetse akaba n'umudepite avuga ko ku bayobozi ndetse n'ugeze amahirwe uwo ari we wese iyo kuzamuka mu bukungu atagakwiye kwibagirwa aho yavuye cyangwa se ngo yirengagize ko hari abandi bifuza kuba wenda bameze nk'uko ameze ngo abibagirwe cyangwa se ngo abirengagize ashingira ku buzima yabayemo ngo ashingiye ku buzima yabayemo yanze kwibagirwa abo hasi cyangwa se abaciye bugufi kuva navuga kuva nyir'umuto ni umuntu ukunda ibintu by'iterambere byo gufatanya n'abandi byo gukorana ku buryo ndetse na mbere ya jenoside igihe hajyaga havuka amashyirahamwe y'abagore zadutera imbere izo nazijyaga rwose no muri dutera imbere nari nimero cumi na kabiri urumva nayo igihembo rwose igitangira nkumva nifuza ikintu cyatuma mfatanya n'abandi tugatera imbere kandi ku buryo bwihuse umusubi inyuma gato cyane ubwo urumva uko byagenda kose ukiri muto wigeze ugira inzozi zo kuba umuyobozi cyangwa inzozi muri rusange zari izihe inzozi zanjye muri rusange zari izo kwifasha nkumva ni umuntu wifashije kandi ngafasha n'abandi kuko navutse mu muryango munini w'abana benshi ariko nta nubwo ari twe twabaga mu rugo gusa n'abana bo kwa ba mama wacu bo kwa masenge habaga abana benshi cyane nkareba ukuntu iwacu bazindukaga bajya mu mirimo ndetse rimwe na rimwe ndi muri sogonderi nkifatira nk'ibitabo ngo ngiye gusoma bata ibyo bitabo se urabirya mfata isuka cyangwa kora iki mbese iwacu byabaga ari umurimo buri gihe ariko uwo murimo ukaba n'uwo kwitangira n'abo bana bose ngira ngo rero byangiyemo kuva hari ari umwana kuko cumi na barindwi mu bana abo kwa rukeramigwa navutse nuwa cumi na barindwi turi benshi n'abakuru bangi bose kandi bagenda bashyingirwa bakiri bato n'abasaza banjye bose bakabyara abana benshi ariko ngewe ngahora mbigisha nyiri na muto nyiri no muri sogonnda nkabwira abo bakuru bangi ni wowe umaze kubyara abana bane none urugero batwise warekeye aho ko ibi ari byo bitera ubukene narabyumvaga ubwo ni nimubibona yuko mwikenesha. bateseho uzabyara abangayi ngewe nari narababwiye ko nzabyara batatu ni kuko nzaba mfite imodoka abana banjye batatu bicara inyuma ngewe rwose kuva nyiri umwana numvaga ngomba kuzabaho neza ikintu rero cyo guharanira kuba umukire no kumva yuko ikintu cyose nagikora nagiye ngikora nyiri n'umwana naracuruzaga niga na pirimeri gacuruza nacuruza bombo nacuruza ipaki y'itabi abarimu bakajya bafata umuti nacuruzaga ibintu byinshi no muri investi ngiyo butare nabanzaga guca kuri guma nkagura udupira udutisheti nkatujyana muri investi nkaducuruza umutima umutima wo wogushaka amafaranga ukiri muto wavaga kose ntabwo ubukene ntabwo ubukene urareba batwitse amazu ndi umwana muto ariko ndabizi ngo ni muri mirongo itanu n'icyenda muri mirongo itanu n'icyenda batwika amazu nari yingize imyaka itatu n'amezi ariko ndabibona rwose muri imaje ndabyibuka noneho na nyuma yaho twari dufite inka nyinshi ntabwo navuga ngo twari dukize twari abanyarwanda bifashije ariko twari dufite inka dutunze ariko izo nka bakaza bakazirya bakazica hagashira igihe gito nk'imyaka ibiri iwacu sinzi aho bazikuraga abo bagiye bagabira nabo bakabasubiza ariko nk'ubwo bakaza bagasenya inzu bakadutwikira tukarara mu bihuru twiyoroshe ibirago imvura igwa ibyo bintu rero byamwozeho cyane cyangwa twakwaka amata nta mata ahari bagafata uduta duke tugeze nk'aha mu nkongoro bakuzuzaho amazi twese tukagenda duhererekanya icyo kintu cyaramaritse cyarambabaje cyane ku buryo numva nta muntu ukwiye gukena n'umuntu w'umukene iyo mubonye icyo mfite cyose ndakimuha kuko mba numva nta muntu wari ukwiye kuba adafite amata adafite icyo arya adafite icyo yambaye adafite aho aryamye heza ni icyo rero icyo kintu cyimbamo cyane wenda tutaragana neza kuri gahunda y'uburyo winjiye muri guverinoma uko bimeze ahangaha nabonye igitabo harimo abakobwa ufasha bo muri rutsiro harimo abakobwa babyariye mu rugo iwabo ni muri iyo gahunda yo gushaka kumva ko nta muntu ugomba gukina cyangwa ni muri iyo gahunda urumva yewe nashoje akazi kange muri east africa ejo bundi muri bibiri mu nteko ya east african community bibiri cumi na karindwi ariko miliyoni nayo naratekereje umushinga kuko naravugaga ni nzaba nujuje imyaka mirongo itandatu n'umwe iy'amavuko guverinoma nayo igiyemo sena nayo igiyemo inteko ya east africa nayo igiyemo mu mutwe wanjye naravugaga ibyo ari byo byose abayobozi bakuru b'igihugu bashatse ko nongera kugira undi murimo nkora ntumva ntawukora ariko hari benshi banawukeneye yewe imyaka ngezemo nkwiye ahubwo kuba hafi y'abaturage b’iwacu hafi y'abana bange y'abuzukuru nari ntangiye kugira abuzukuru bafite abuzukuru batatu ndavuga ni ibi bintu byo kuba najya mu kandi kazi reka niyo kubyishyiramo yewe ntangire gupanga umushinga nzakora ndangije yara ubwo nibwo rero nagiye iwacu kandi numvaga ngomba gutaha iwacu aho navutse kugira ngo ndebe ko abaturage b'iwacu bazamuka dore ko hasa n’ahakiri inyuma cyane ugereranyije n'ahandi ubu ni muri rutsiro muri rutsiro mu murenge wa buneza paruwase yacu ikitwa kinunu aho kinunu ni naho nize pirimeri niho mbese ni iwacu noneho ndavuga rero ni reka ntangire ntubake bitangiye ntekereza ko nzubaka udushambure dukeya twa geste hawuze ariko ubundi ngakora amahema abantu bakajya baza bagakampinga hafi y'ikivu bakoga bagakora za siporo zo mu kivu mbese nkumva ari ikintu cyaba ari cyiza ubundi nkaba nakora n'umushinga w'ubuhinzi kuko nakubwiye ko wacu twari benshi cyane imirima yabo yose rero iri aho n'igihe bitegereje ko nyihinga kereka akana kamwe kamwe kagiye karokoka mu muryango hirya no hino ariko urumva dufiteho n'imirima myinshi noneho ndavuga ni abanyarwanda twirirwa tubigisha guhinga bibateza imbere ariko rimwe na rimwe niba nabyumve kuko batabibona reka njyewe ngerageze gushaka ikintu nakora ubwo rero niko nagiye nari naratangiye kubaka akazu ka mbere nyiri mure yara ariko nyuma ndaza rero ndahakomeza n'udufaranga nawe naragiye mbika twose ndushorayo n'umugabo aramfasha nawe utwo yagiye abika turagenda turubaka ndagenda ndahubaka ntangira rwose no kwakira abakiriya ubu nakubwira ko rusher ikivuroge imeze neza cyubukene rero cy'ubukenerero warwanyaga warangaga kugenda ndeba abakene nk'abasura no mu ngo nka nkafugese muze mbaha akazi umunsi umwe rero haza umupadiri aza ku ati arana telefone ati urahari ko nshaka kukugisha inama ni ntiraza arambwira ati mva rero hano iwacu ubu hari abakobwa benshi babyariye iwabo ese nabo barahari ati barahari ati natangiye mbyumvira mu ntebe ya penitensiye ati noneho ati ntangira kubyibazaho ati rimwe ati ndabahamagara ati baraza ati dore ngaya n'amafoto yabo ati dore nanditse n'aka kadokima nerekana ko paruwasi ya kinunu ifite abakobwa babyariye iwabo atari kurumva ni ukuza nkabigisha ijambo ry'imana ntacyo cyumba ugasanga rwose abo bakobwa bababaje ese nta kintu umuntu yabafasha yenda ntibazongere no kubyara bwa kabiri noneho ure uzatange itangazo mu kiliziya ubabwirute uti wa kabiri badeta azaza abaganize noneho ndana mubaza neza i buri hazaza nk'abangaye atinda atekereza ko ibyo ari byo byose hazaza hagati ya mirongo itatu na batanu na mirongo itanu nifatira yavuze mirongo itatu na batanu na mirongo ine ngura amakaziye abiri ya fanta nuko ndavuga nti “ abo bakobwa nituri buganire n'abahaye na ka fanta bayajyanye ngezeyo abakobwa nsanga hari magana ane ndumirwa bazanye n'abana agasare twagombaga gukoreramo inama kangana n'aha twicaye ndavuga ese turabigenza bigisha ibijyanye no kwirinda sida noneho ndangije ndababwira ni ariko ndabareba n'ubukene mufite n'ukuntu mwihebye ngashaka yuko namwe mumbwira ese murifuza iki nabafashe iki abakobwa baravuga ye ntabwo nashoboye kubumva bose kuko nari nzi ko ndibugirane nabo inama y'umunsi umwe twagiranye amasaha ane twagombye kubatumiriza izindi fanta turabyumvana ndetse n'amandazi kuko bashakaga bose kumbwira uburyo batwaye inda uburyo iwabo babamereye nabi ukuntu noneho ndababwira neza dukurike kuko mugomba kwibeshaho mugomba kwitunga mugatunga abana bayo batuyeho abatwari tumenye umwuga wo kudoda ndavuga ndumva rero dore muri benshi ariko ngewe ndumva nza kubabonera imashini makumyabiri tugatangira tukiga kudoda bakoma amashyi barishima cyane nubwo rero hazajya haza abantu yenda mirongo ine babandi bazaza ikindi gihe kovide yari itaratangira n'umwaka ushize noneho abakobwa rero batangira kuza kwiga ariko haje n'abandi bantu ku nsura mbajyana batyu natwe turatanga izindi makumyabiri abandi bati turatanga imyenda abandi mbese wa mushinga urakomera mbese icyo kintu cyo gushaka yuko umuntu akira ariko n'abandi bagakira numva ari umuntu cyane cyane ugize amahirwe yo kugera mu buyobozi akwiye guharanira hari abo tujya tubona kenshi ntabwo ari abayobozi gusa ariko n'abandi muri rusange rimwe mu bigusanga umuntu arakize cyangwa hari intambwe runaka ateye yibagiwe abandi icyo ni ikibazo gikomeye kuko hari abaza bakubaka mu mujyi bakubaka za etaje bakabaho iwabo ukazasanga nta n'akazu bahagije abantu rwose bakwiye gusubira iwabo tu icyo kintu na perezida yigeze ku kigali uko mu minsi yashize abantu basubira iwabo bateze bahateza imbere rwose oya ngewe nigeze ahubwo no kubimusaba tukigera muri sena bwa mbere twagiye kumubwira umurongo duhaye sena twari tuvuye mu mwiherero mu kagera tujya kumuha raporo uburyo sena tuyitangiye n'uburyo tugiye kuyiha umurongo kandi icyo kintu twari twakivuze ariko abantu benshi mbona bataragishyigikiye cyane noneho icyo gihe turi mu rugwiro mbwira nsabo ijambo nyakubahwa perezida ikindi twemeje nk'abasenateri ni uko igihe tuzagenda tubishoborera tuzajya kubaka iwacu aho tuvuka tukaba ariho tuba tukajya tuza mu nteko tuje mu nama gusa ariko ubundi iwacu kugira ngo abaturage baturebereho dushobore kuhazana amazi n'umuriro nk'ubu nyine aho ngereyeyo urumva kugira ngo tuzamanure amazi agere kuri rusheri kivuroge abaturage bose aho amatiyo yagiye amanuka twagiye tuhakora za robine abaturage baravoma rwose babonye amazi urumva mu kumanura umuriro ho ni na gahunda leta yakoze imanura umuriro ariko iyo awumanura bwihutuzanira iwugendeha n'abaturage iyo tutajya kuhubaka bari kurekera ruguru ahari santire ariko kuko tuhari bamanuye umuriro n'abaturage barawubona iyo abantu rero basubiye iwabo bakahubaka bakahatura bigisha abaturage igihe twari muri konfinoma kuva mu kwa gatatu kugera mu kwa gatandatu ngena umugabo wanjye urumva turi abaganga twatereye iyo misozi yose yaho tugenda tubwira abaturage kutegerana kwambara agapfukamunwa mbese twahise dufata iyo misiyo yo kwigisha kuko twari tuhari ni ukuvuga ngo iyo umuntu agize amahirwe yo kuba ajijutse kurusha abandi aba akwiye kubajijura kandi akabafasha nabo kuzamura udutegeranye na mirimo arakoze cyane ku kiganiro cyiza duhaye urumva rwose niba warateye imbere niba hari urwego runaka ugezeho ni byiza ko usubira hasi ukibuka aho waturutse ukibuka aho wakuriye naho iterambere ufite uyu munsi ukaba warihejyana nya usibye ko ari na benshi cyane uyu munsi badafite aho bavuka rimwe na rimwe ugasanga amasambu baragurishije kubera amateka cyangwa ugasanga ntabwo bafite ayo masambu kubera amateka ariko icyo yashatse kwibandaho muri kano kanya muri cya gihe umaze kugira ugira mu bukire mu kujijuka n'ibindi bitandukanye ibuka ko hari abandi bari hasi yawe bakeneye by'umwihariko ubwo bufasha bwawe bakeneye kujijuka kwawe mu bwenge bwawe bakeneye ayo mafaranga yawe wayinoti kuko urumva ko hari benshi cyane bakennye bagukeneye reka tugane ku musozo w'ikiganiro dushimire cyane honorable wa dutanyiramirimbo kubana natwe by'umwihariko muri kino kiganiro ntabwo ari kino twajyanye gusa hari n'ibindi twagane kwinjije muri politiki uzagenda ubona mu biganiro byacu